Je ku giti cyanjye je numva championnat yakomeza kuko APR tayari APR ifite abakinnyi iriteguye nta mpamvu yo kugira ngo dusubike je numva championnat yakomeza igikombe kikazatwarwa championnat irangiye nicyo giye nifuza nta kindi kumufana igikombe ko naragiharaniye nagikoreye bakimpereza ko nta mpamvu yo kugira ngo muri gikombe kandi nagikore ndi ku mwanya wa mbere nibyo iyo hageze ihabwa igikombe hari izimanuka n'izizamuka agiye ku bwanjye numva Ferwafa yahita yongera imibare y'amakipe amakipe niba yari 16 akaba 18 ngiye niko mbyumva hakazamuka ebyiri ariko ntihagire izimanuka igikombe kigahabwa APR ko niri ku mwanya wa mbere niyo yagikoreye nta kindi kintu giye numva nakora.